Twari dufite ikiganiro twakoze tuvuga ku mushumba w'itorero rya ADPR mu rurembo rw'amajyaruguru, aho twakoze dushingiye kuri video y'umunota umwe n'amasegonda 30 ya trendinze hano avuga ko yohereza abantu ikuzimu kuzana y'ubutunzi. Ndagira ngo rero nsabe abantu bose bafashe amagambo muri iki kiganiro nakoze ko bayatsiba, kubera yuko ibyo natangaje atari ukuri. Ngewe sibo mana byishimo maze kumva inyigisho yose umukozi w'Imana Revera Pasiteri Wambaje Emmanuel yigishije cyigisho kirenze iminota mirongo, naje kubona yuko atarafite intego yo kuvuga ngo abantu bagikuzimu. Ibi bintu ro birimo kugenda bitambuka n'ibinyoma. Ndagira ngo nanjye ubwanjye mbabwire yuko ikiganiro nari nateguye kimazeho umunsi cyanarebwaga rwose, niba ari no kwinjiza ngira ngo cyari buzinjiza amafaranga menshi. Nanjye iki kiganiro ngikuye kuri social media ku rubuga rwanjye rwa Byishimo Official ndetse n'Umubumbe TV Rwanda. Ntabwo iki kiganiro muzongera kukibonaho kuko twashingiye ku makuru mu by'ukuri atariyo dukora iki kiganiro. Uyu mupasitoro rero by'umwihariko atubabarire, nta nyungu dufite mu kumuharabika we ndetse n'umuryango we n'abakristo ayoboye bo muri ADPR. Sibyo, hari abantu benshi bavuze ko ibyo twatangaje ari ukuri muri komenti, ariko turagira ngo tubarangire bagende basacinge inyigisho yose pastor yigishije yenda kugera mu isaha, bayumve neza intego yari afite yo kwigisha, barebe na conclusion umusozo w'ikibwiriza uko yashoje abwira abanyetorero bari bicaye aho ngaho. Buryo uko ushoje uvuga niyo ntego uba wahagurukanye. Ibi rero tubikoze kubw'umutima wacu duhana, nta wabidusabye, kubw'umutima uduhana nk'abakristo, kuko nubwo turi kuri social media hano turi abakristo kandi turi abagenzi bajya mu ijuru. Ndagira ngo mbwire na bene data bose tubana kuri iyi mihanda tujye dukora, ariko tunazirikane ko iwacu ari mu ijuru, niho umukiza wacu azava kandi azadutwarira buriya tudafite ikizinga. Kandi niba ariho na mwene data dusangiye kujya mu ijuru, ntabwo dukwiriye kumuharabika. Ndetse niyo twanabikora tukaza kumenya yuko twacumuye, ndagira ngo rwose atubabarire umushumba n'umuryango we. Bibiliya iravuga ngo niba gucumuraho uzabababarire. Mu gihe hari abapfukamye asaba Imana ari muri sariwe cyangwa imbere y'igitanda, we n'umuryango bibuke kudusabira rwose natwe baduhanagureho iki kizinga. N'abantu bose bafashe video agace waba warakuye mu kiganiro cyanjye, ndagira ngo nkubwire ngo wihutire kugatsiba, kuko nutagatsiba nyuma y'amasaha ku itariki 20 ejo ngewe nzakitsibira, kandi niba gwa strike nzaba nakuburiye. Buriya hari igihe nyine tugomba kujya tunatekereza rega tukareba, tukareba, kuko nanjye nakomeje kwibaza, nakomeje kubyibazaho, ndavuga ngo umupasitoro nzi ese ubundi abaye umusatanika ate? Nkomeza kubisengera, noneho ndangije njya no gushaka ikiganiro yatambukije, nza kuza gusanga ibyo yavuze nanjye iyo nza kuba mpagaze imbere y'abakristo, iriya mfashanyigisho nashoboraga kuyifashisha, kandi nyamara ntagambiriye kohereza abantu ikuzimu. Iki rero iriya video muri kubona irimo gucaracara ku mbuga nkoranyambaga y'umunota umwe n'amasegonda hafi 30, kariya ni agace gato Satani yakuye mu nyigisho ndende umukozi w'Imana yatambukije. Satani agakuramo kubw'inyungu ze bwite, Ndagira ngo rero mpamagarire abantu batangaza amakuru bo mu gisata cya gospel baze kumfasha tubangamire inyungu bwite za Satani mu buzima bwa Pasiteri Wambaje Emmanuel, inyungu bwite za Satani mu buzima bw'abakristo ba ADPR. Uyu mushumba yabereye abayobozi kuva kera, ngira ngo umuntu yajya ku mushumba w'ururembo abamaze igihe
ari umuyobozi. Mumfashe rero. tubahaye ikaze mwebwe mudukurikira ku biganiro tubagezaho. Imana ibahe umugisha. Byishimo umeze neza? Twaramutse amahoro. Imana ishimwe. Yego, ndagira ngo rero twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi. Reka duhe ikaze abantu bakurikira Byishimo official ndetse no Mumbe TV Rwanda. Tuze kubabwira kugira ngo biyuke gukora like. Yego. Noneho kandi iki kiganiro kubera impamvu zacyo ndetse zinakomeye, baze kugikorera share kugira ngo kize kugera ku bantu benshi. Yego. Nge nitwa Sibomana, niyo mazina yanjye, ariko nzwi ku izina rya Byishimo. Hashize amasaha 28 cyangwa se umunsi dukoze inkuru twakoze dushingiye kuri video ntoya irimo gusirikira ku mbuga nkoranyambaga. Ni video ifite umunota umwe n'amasegonda 30, aho Revera Pasiteri Uwambaje Emmanuel, umushumba mu itorero rya ADPR, uyu munsi ushumbye ngira ngo ururembo rw'amajyaruguru, yagaragaye avuga ko abakristo bakwiriye kugikuzimu kuzana amafaranga ashingiye ku myumvire abantu bamwe bari bafite. Twaje gukora inkuru rero, nza kuvuga amagambo menshi muri icyo kiganiro, ntekereza ko abantu barakibonye, ntabwo ndi buze kuyasubiramo. Aho twamaganye uyu mupastoro ndetse tunavuga yuko ashobora kuba akorana n'imbaraga z'umwijima. Yego. Hanyuma y'icyo kiganiro twakoze, ndetse ikiganiro gifite umwanya munini, minota igeze kuri 37, hafi n'8. Ikiganiro kirimo kurebwa cyane, tugiye no mu byo kwinjiza amafaranga, ngira ngo cyazabona isoko kikinjiza amafaranga. Hanyuma y'icyo kiganiro naje kumva video yose, ikiganiro cyose, cyangwa se inyigisho yose Pasiteri Uwambaje yigishije. Yego. Ni inyigisho ndende yigishirije mu burengerazuba hari i Rubavu. Yego. Nza gukurikira nanjye nk'umuntu wigishije, nza kumva umutwe w'ikibwiriza, nicyo bita introduction, noneho na conclusion, igihimba, intangiriro y'ikibwiriza, igihimba cyangwa se kudevelopa n'umusozo. Iyo ugeze rero mu musozo nibwo wumva objectif umwigisha yari afite, no mu ntangiro wumva intego y'ikibwiriza. Mo hagati muri intro ibintu umwigisha abizana nka materiel didactique cyangwa se imfashanyigisho. Naje kubona neza ko rero ari ya magambo yavuze yayazanye nk'imfashanyigisho kugira ngo ashobore kudefanda inyigisho ye. Yashakaga kwigisha abakristo ko bakwiriye gukora, noneho Uwiteka agaha umugisha imirimo y'amaboko yabo. Yashakaga kubwira abarokore bo muri ADPR ko badakwiriye gutekereza ko abapagani bose ubutunzi babukura ikuzimu, ngo bo biyakire nk'abakene, ko badafitanye imikoranire na Satani. Niho yababwiye ko rero mu kuzimu abapagani bakura ubutunzi ni mu mabutike no mu makenkayori no mu bindi bintu bemera gushoramo imari. Arababwira ati rero buriya Imana itanga imvura mu rumogi no mu masaka no mu bishyimbo. Yashaka kumvikanisha ko Imana irekuye umugisha iwurekura ubundi ari uw'abakirisitu, ariko kuko n'imirima y'abapagani iraho n'ubundi umugisha ukageramo. Yumvikanishaga ko iyi migisha abapagani bafite Imana yoherereza abera bari mu isi. Ashaka kubwira abantu ko badakwiriye kurangara, bakwiriye gukora. Yego. Ko n'ubundi nibadakora bakaba mu bukene, bizorohera Satani kuba yabaherana akabatwara. Ibi rero maje kubyumva neza, nanjye ngashingira ku magambo navuze mu kiganiro cyanjye nakoze nk'umuntu w'umukristo, nanjye wabatijwe mu Mwuka Wera, kandi numva muri njyewe harimo ubugingo, kandi nkumva ngomba no kujya mu ijuru. Kandi nkumva neza yuko ubwo bugingo ni Yesu nyine uri muri njyewe. Kandi nkumva yuko umutima wanjye
ushobora guciga urubanza n'amagambo yose navuze ntari nkwiriye kuyavuga. yego Umutima wanjye kandi nkumva ko ushobora guciga urubanza no kuba ashobora kunegura umuntu, kuko nubwo nabivuze ntabigambiriye ngewe ndimo gukotinga ku magambo yavuze, ariko nyuma naje kubona yuko harimo ikintu twakwita ko ni ukuvuga umuntu ibyo atavuze. yego Ni muri urwo rwego rero ndagira ngo mbikuye ku mutima yego pasiteri Uwambaje Manuel Yego. ambabarire n'umuryango we, kuko ntabwo ari umusatanike, ntabwo ari umusatanike, ntabwo ni umuntu w'Imana. Okay, Imana niyiza abantu bayo, ariko ubundi nkuko nanabigarutseho mu kiganiro, ntabwo nge pasiteri Uwambaje tuziranye cyane, gusa kera nuko atabyibuka yigeze kuntumira ari mwarimu i Nyarugenge, yego mu cyumba cyo kuwa gatatu nigeze kuhabwiriza ari mwarimu. yego Icyo gihe yari ari mwarimu, nanjye nari nyiri umuvugabutumwa w'ubushake, Yego. ntari abapasitori. Yego. Icyo gihe rero pasiteri Uwambaje yari mwarimu, nza kujya kubwirizayo i Nyarugenge kuwa gatatu. Ntabwo tuziranye cyane, nta n'ahandi hantu tuziranye, nta n'icyo dupfa, yego nta n'impamvu mfite yatuma muharabika. yego Tuba turi mu kazi hano dushaka Amaramu. umugati, ariko nanone tunavuga n'ibintu bishobora kuba byafasha abantu yego mu buryo bumwe cyangwa cyangwa ubundi. ubundi Ntabwo rero nta nyungu ufite mu guharabika urugo rwe cyangwa izina rye nk'umupasitori. Ntabwo ibi mbivugiye ko ari umushumba wenda wanjye, oya. Jyewe mu bantu burya batajya batinya mbamo, ntabwo nkunda kugira ubwoba cyane bwo kuba navuga amakosa y'umuntu. yego Rwose pe, iyo umuntu yidarapye akishyira ku karubanda, jyewe kumuvuga ntacyo biba bintwaye, yego sibyo? Ariko nanone ntabwo nanone ndi umuntu ufite ubumuntu, ndi umuntu uciga urubanza n'ibyo navuga bibi, ndi umuntu ubabazwa nuko nahemutse, Yego. ndi umuntu nanone wumva nkwiriye kubana n'abantu neza, ndi umuntu kandi numva ntagira inyungu iyo ari yo yose mu kuba nakora igikorwa cyababaza umuntu yego wubwe atakigizemo uruhare. Uruhare. Pasiteri rero ambabarire n'umuryango we ndetse n'inshuti ze yego n'abakristo mu itorero rya ADEPR, kandi pasiteri gira ngo ni afite background nini mu bijyanye no kuyobora. Iyo umuntu ayoboye ururembo aba afite abantu benshi yikorereye navuga imitwaro imitima, aba afite imitima myinshi aragiye, yego aba afite abayoboke benshi. yego Hari abashyigikiye ibyo twavuze mu makomenti banditse, ndagira ngo nabo mbabwire yuko Ntabwo ari ibyo byo. twavuze atari byo. yego Atari byo. Pasiteri ntabwo yatumwe na shitani kuvuga biriya, nta n'ahandi yigeze abivuga. Abantu bose ndi kubabwira ngo bagende bashake kiriya kiganiro aho kiri, bakurikirana inyigisho yose, bere gukurikirana ariya masagonda makeya arimo gutrendinga hano ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Ikindi kandi hari n'abantu bafashe ikiganiro cyanjye nakoze, bagenda bagifataho uduce bagikoresha mu mavideo yabo kuri YouTube. Ndagira ngo mbabwire yuko ayo magambo yanjye bashyize mu biganiro byabo bayakureho. yego Ni amasaha make ndabategereza iki mayatsibe kiganiro kigisohoka, nibigera umunsi w'ejo ku itariki ngira ngo ya kangahe, ejo azaba ari itariki ku itariki ya 20. Nibigera ejo ku itariki ya 20, ayo magambo akirimo batarayeditinga ngo bayakure mu biganiro byabo, ngewe nzayitsibira, kuko YouTube impa uburenganzira bwo gutsiba ayo mavideo. Iyo umuntu akoresheje video yanjye ntamuhaye uburenganzira, YouTube inyemerera ko nyisaba iyo video bakayikuraho. Ubwo rero ntihazagire umuntu tujyana ibibazo ngo bamuhaye strike, mbivugiye hano. Niba ibyo natangaje atari ukuri, ubwo n'uwabifashe wese arasabwa Abitsibe. kubikuraho. Umuntu w'Imana yari arimo kwigisha ijambo ry'Imana n'ubutumwa bwiza, gusa bibaho, kandi nizere ko nawe ni umukristo, aratubabarira. Aratubabarira kuko buriya nta muntu mu bintu bibabaza burya uzi ko ari kugira ngo umuntu aguharabike, ariko uzi ko yagukubita. Burya umuntu kugira ngo aguharabike burya yagutumira iwe muri sara akagukubita ishye ebyiri. yego Hari n'abandi bantu benshi
bashingiye kuri ariya magambo bavuga ibindi, ariko Yego. nagira ngo mbabwire ngo bere gufata uriya munota umwe n'amasegonda 30, Yego. nibashaka iriya nyigisho yose, nibashaka iriya nyigisho yose Tubarangira bayumve, bumve icyo pasiteri yaragambiriye kwigisha. Pasiteri yaragambiriye kwigisha kuko njyewe byanteye amatsiko, nakoze Yego. ikiganiro mpubutse, Yego. ariko nyuma biza kuntera amatsiko, ndavuga ngo ariko pasiteri wambaje ko tumuzi Nyarugenge, Abwiriza ko neza. tumuzi ajya kuyobora i Remera, Yego. ko tumuzi nk'umwigisha wize kandi wuzuye umwuka wera, Yakora ko yakoze. tumuzi nk'umuntu ubundi ufite konduwite nziza Yego. muri ADPR, nubwo imitima y'abantu bigoye kuyimenya kuko Imana yaduhisha imitima, ariko Bibiliya nanone irongera avuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Abanyarubavu ko yabasezeyeho barira, mu ururembo rw'iburengerazuba ko yabanyeyo neza, ko nta bashumba n'abapasitoro twigeze twumva bataka, i Musanze ko bamwakiriye neza. Ese muri iyi minota mike nibwo nibwo abaye umusatanike ku buryo atinyuka kwamamaza no kurangira abakristo ku gikuzimu? Ndavuga ati reka nshaka iyi nyigisho, bakimwakira ku gatute akivuga ngo haleluya, akivuga intego y'inyigisho agiye kwigisha. Noneho inyigisho ndayishaka, nza kumva rero inyigisho yose. Nza gusanga rero kariya gace karakaswe na Satani kugira ngo ajye kugakoresha mu nyungu ze bwite, ashaka kugira ngo akubite hasi ikamba Imana yambitse pasiteri Uwambaje. Kandi ibi binabera urugero abigisha babone yuko umurezi wabo Satani azerera nk'intare yivuga, ashaka uwo yaconshomera. Buriya nuko wenda abantu benshi bari buze kubyumva uko tubivuze. Tekereza ko hano kuri iyi cano dukurikirwa n'abantu benshi, nongere nibutse n'umuntu wese ukurikira iki kiganiro ucyoherereza undi kugira ngo tugerageze kuvuguruza ibi binyoma birimo kugenda bitrendinga bitambuka hano ku mbuga nkoranyambaga. Ntabwo rero njyewe ntabwo nigeze mpishurirwa, ntabwo nigeze mpishurirwa n'umwuka wera ngo ambwire ko pasiteri Uwambaje ari umusatanike. Ntabwo nigeze mbwirwa n'Imana ngo mbwirwe nayo yuko pasiteri Uwambaje arimo kuvugira, arimo kohereza abantu ikuzimu ku mugaragaro. Oya, ni amagambo yanjye navuze ku giti cyanjye nk'umushobize hano, nyavuga kandi ishingiye ku munota umwe n'amasegonda 30 y'amagambo yavuzwe n'uyu mupastor. Ariko kandi aya magambo iyo ukurikiranye ikiganiro cy'iminota 70 inyigisho yatanze, usanga icyo kiganiro gihamagarira abantu kwizera, guhesha umugisha, kandi kigahamagarira abantu gukora. Kandi hari naho yavuze ko Yesu ubwe nyine yabwiye abantu ngo udakora ntakarye. Ntabwo rero pasiteri igeze yohereza abantu ikuzimu, ahubwo yarababwiye ngo udakora ntakarye. Ababwira ko rero bakwiriye gukora kugira ngo babone ibibatunga. Kugira ngo babone ibibatunga. Ni muri urwo rwego rero abantu babyumve neza. Kenshi hari igihe abantu bahurura gucya, ariko bujya tujye twihuta, ariko tugire n'umutima usubira inyuma wo kureba ibyo twakoze. Ese ku uyu munsi nakoze ibiganiro, ukore evaluation, urebe ko nta hantu waba wabangamye, sibyo? Wabangamye mu kwihinira rero no kwisuzuma, bujya niho binagaragara ko turi abakristo, kuko uretse no kuba abantu ariko turi n'abakristo, kuko ngiye ntago wambwira ko uri umukristo utagira umutima uguhana, si byose. Ikindi kandi burya erega hari n'igihe umuntu abona ko yubahutse n'umuntu mukuru umuruta, sibyo? Burya mu nshingano turahira twagiye tuvuga ko tuzajya twubaha abaturuta. Iyo umuntu rero bujya anakuruta
ugomba no kumwubaha birumvikana. Atanga- Ariko nanone ntago wamwubaha Ntago mu ku mafuti. mafuti. Mu mafuti Yego. hari ibintu bigaragara koko yavuze. ibyo Ibyo rwose twavuga tuti ibi bintu Pasiteri Uwambaje yavuze turabyamaganye. yego. Turabyamaganye ku mugaragaro. Ariko rero hariya Njyewe nivugiye kuri aka kantu kuko yohereje abantu ikuzimu. Ariko hari n'abandi barimo kuvuga n'andi magambo Menshi. ibyo nge ntago Nibarekera bindeba. aho. Mushumba umbabarire nabo reka tubahe message rwose pe, n'abakunzi bawe bambabarire, yego n'abana bawe bambabarire, N'umugore. n'umugore wawe ambabarire. rwose. Yes, kandi mubikuye ku mutima. Mubikuye ku mutima. Ubundi ubu nagakwiriye kuba nagushaka ngatega nkaza ngapfukama ukansengera, ariko n'ubundi nupfukama muri saro cyangwa ugapfukama imbere y'igitanda, n'ubundi uze kunsabira Imana kandi mpera umugisha muri iyi mirimo ndimo gukora. Witeka hampera umugisha. Kandi ikindi, iki kiganiro ntabwo kirakomeza gusirikira, nanjye ndagitsiba. Turemera tuyahombe. Nanjye ndahomba ibyo cyari bunyungure byose. Yego. Ariko kuko niba nyine ari amakosa kwiriye kuyakuraho, ntabwo nanjye nkwiriye gutungwa n'amakosa. Bibiliya ivuga yuko abakiranutsi bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Umwanya nanjye natanze ngikora, megabyte natanze nyaplodinga, internet nakoresheje, ibyo nanjye ndabitanga nk'igitambo nanjye mbitesha agaciro, mbitange nk'igitambo cy'uko nsabye imbabazi. Yego. Aho rwose uraburi neza. Dukwiriye rero kubaho mu buzima bwejejwe birumvikana. Oya nibyo. Niba twaramenye Imana, turi abana b'Imana. Turi abana b'Imana. Tugomba no kumenya ab'Imana, tukamenya n'iby'Imana ikunda. N'iby'Imana ikunda. Kuko buriya iyi si ni isi irimo umuruho n'amahane. Muri mbyo yaravuze ngo ibyo nkeneye byose ntago mpera ko mbibona. Muri isi huzuye umuruho n'amahane, ibyo nkeneye byose simpera ko mbibona, ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona umucunguzi, niringiye kuza bona ingororano yanjye. Amina. Ijuru sinzabona abanzi banjye ukundi, nta n'icyo nzabura mu ijuru ry'amahoro. Nzashima Imana mvuza impundu nti haleluya haleluya, nzarambura amaboko mpimbaza umwami Yesu. Amina. Muri iyi si huzuyemo umuruho ndetse n'amahane. Twari twageze amahane. Ariko nimurebe ko bikomeye kugira ngo umuntu ahagurukane Bibiliya n'indirimbo yuzuye umwuka wera, agiye kwigisha abantu b'Imana kujya mu ijuru. Agende yigisha isaha yose, abantu bihane, abantu buzura umwuka wera. Ariko muri iyo saha Satani atoranyemwe amasagonda 20, amasagonda abona ashobora kubyaza umusaruro, aze ayabyazemo umuruho n'amahane. Tekereza ko ibintu bishobora kuba byarageze no kuri pasiteri agahagarika umutima. Ariko kubona imbuga nkoranyambaga zose zinyeganyega zivuga ngo uyu muntu ni intumwa ya Satani, uyu muntu yohereje abantu ikuzimu. Umuntu urabwiriza abantu ngo bihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi, akabatiza. Yego. Umuntu ufite inshingano mu ntara yose, ntara y'amajyaruguru igizwe n'uturere turimo Rulindo, Gakenke, Burera, Musanze na Gicumbi. Umuntu ufite inshingano mu ntara eshanu zo guhamagara abantu ngo bave mu byaha baze kuri Kristo. Yego.
umuntu ufite inshingano zo kwagura ubwami bw'Imana yego kugira ngo Satani atoranye mu magambo yavuze mw'amasegonda 20 gusa narangiza amuhindurira icyerekezo avuga ati uyu muntu mu majyaruguru mwere kumwitegura nk'umuntu uzajyana abantu kuri Kristo kuko nabari baraje kuri Kristo abohereje kuzimu. Iyi si yuzuye umuruho n'amahane. Iki kiganiro ndagitsiba. Oya nuko ndagitsiba. Bantu mudukurikiye inyungu zaje zikirimo turaziretse iki kiganiro kivuga ku kandi ndagira ngo mbwire n'abandi bantu bakoze ibiganiro nk'ibi mu bitsibe izo nyungu nta kintu zitsibe rwose pe niba hari inyungu mwari mufitemo mwemere muzitambe mu gitsibe reka dukureho amabyi umukozi w'Imana yari yasize dukureho aya mabyi uyu mwanda tumukureho kandi Imana ngira ngo izaduha kandi bigarukira ntihagire n'abandi kandi pasiteri nawe abyakira tubabare kuko ari abantu bashaka kubabaza ku rwego utanababarira rwose mushumba tugirire ibanga tubabarire atugirire ikigongwe tubabarire kandi ibi tubivuze tubikuye ku mutima nta nubidutegetse tubitegetswe n'umwuka wera nta muntu wampamagaye imbere y'Imana ishobora byose niba hari uwampamagaye Uwiteka bimbore ndetse bikabishe nta n'uwabintegetse ahubwo nge nabonye felicitation z'abantu benshi ariko aba nabonye neza ko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo nabo kudushuka ntabwo rero twebwe Imana yacu arinda nta nubwo duhoza umutima ku by'isi oya rwose ntabwo duhoza umutima ku by'isi kuko iby'isi bizashira iby'isi bizashira narize ejo bundi ubwo nari ndi mu bitaro yego mfite ikiganiro nzakora cyiyerekwa rikomeye nagiriye mu bitaro nabonye neza yuko umuntu wese iyo ageze ahantu hari akadomo ubuzima burahagarara icyo waba uri cyo cyose ibyo waba utunze ibyo ari byo byose ibyo waba waragezeho byose iyo ugeze ahantu Nyagasani yashyize puwe harimo akazoro ubuzima burahagarara waba uri mu maboko y'abaganga bakomeye waba uri mu icyo ahantu waba uri hose aho barwita mu rwabayanga sibyo iyo ugeze aho ngaho ubuzima burahagarara tubona ko Imana nta mpamvu waba i Buraya waba muri Amerika waba mu Rwanda waba muri Afurika muri Aziya aho waba uri hose buri wese afite puwe imbere ye kandi iyo uyigezeho waba warasimbutse ugacika uwari kukwica gusa iyo ugeze aho ugomba gupfira kandi nanone buri Imana nubwo tuba dukora n'ibi ngibi twumva ko twabonamo n'icyayi cyangwa n'irindazi cyangwa n'ibyo kurya ariko burya Imana ubwayo itaguciriye inzira nta kintu wabona nta n'ikintu yahafunze dore kagira gutya ngo kace n'izi views tuba ntazo wabona Imana yazikwimye ntazo wabona nujya no ku biganiro byacu ukabona hariho views ujye umenya ngo ni umugisha Imana iduhaye kandi niziba zabuze ubwo Uwiteka akaba yagize gute Uwiteka aba yabishatse ariko natwe tuzajya tugerageza kugenda tunyuzamo tubwira n'abakozi b'Imana n'abandi bavuga ubutumwa bwiza bw'ukuri kugira ngo bitondere ibyo bavuga ko muri iki gihe Satani ararekereje ni nk'ikirura nyine hari uburyo abantu tukigisha nk'abantu tukigishiriza muri bya byumba by'amasengesho kera no mu butayu bwa kera no ku misozi ya kera hatarabaho amatelefone hatarabaho iki no muri za nsengero za kera twibwiriza gukinigura ukavuga ko ninjoro waraye ugiye ikuzimu Yesu akagukura yariko muri iki gihe iryo jambo gusa ati ninjoro naraye ngiye ikuzimu ako kantu shitani aragafata akavuga ati dore umuntu wigishaga abantu ubwe yemeye ko ninjoro yaragiye ikuzimu ariko nyamara yagiye yate kuko ntago abagikuzimu bose rega bajyayo nabi hari abo umwuka wera terura akajya kubayishurira amabanga y'ikuzimu ariko Satani afata akantu gato ndagira mbwira abantu mukigira amahirwe yo kujya kudutute muri iki gihe mwitonde kandi natwe tuza kuri iyi mihanda natwe twitonde turebe ibintu ngiye kuvuga ese
ibi bintu birimo ukuri kungana iki kubera twebwe tuburekinga inkuru tubona inkuru rwose y'umuntu wiyanitse ntimuzaturenganye oya hari amakuru nyine abariho hari amakuru abariho ariko nanone ntituzarenganya umuntu ngo kugira ngo tubone umugati pasito wambaje reka tuvuge ngo atubabarire kandi Nyagasana akomeze amusasire amuhe imbaraga zo gukomeza kurangiza inshingano z'umuhamagaro we noneho ahasigaye rero nitudahurira mu isi aheza ni mu ijuru aheza ni mu ijuru cawu cawu